أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله سبحانه وتعالى نستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ثم نصلي ونسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وقتدى أثره أما بعد يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم هشيمي كان هسينجز الله سبحانه وتعالى الله دسامين بوازي الله تكيشوزه Allah dukesha buri kimwe hatabayeho ubufasha uturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala ntacyo twakora ngo tukigereho amahoro nimugisha nibisakare ku mwe yacu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam we nabiwe n'abasangirangendo biwe n'abakurikiye iyo nzira tuzane dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuna tukadushira muri abo ngo bakurikiye inzira Allahumma amin bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ragira ati ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum yemwe abemeyman nimwitabire ibyo Allah subhanahu wa ta'ala ninumwa yayo barimo babahamagarira igihe babahamagarira ibibahesha ubuzima ibiduhesha ubuzima hadha aghdiyatul qalb ibi byicaro tuba turimo nibiduhesha ubuzima nibiduhesha ituze ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub kubera ko yabantu barimo basingiza Allah subhanahu wa ta'ala bari muri ibada yariyo yose gipfa kuba ari igikorwa gishimisha Allah subhanahu wa ta'ala Allah abahituze mu bituza byabo khasa by'umwihariko iki cyicaro twigiramo ubuvuzi bw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dushobora ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala gushyira hanze bamwe biyitirira ubuvuzi bwa kiislamu aribo twita ba maalimu cyangwa se abapfumu cyangwa se n'abandi babeshya ngo bavura kiislamu kandi atari uko bimeze iki nicyo cyicaro rero kiduha ubuzima mu mitima yacu no mu bituza ndetse kigabasha gutuma dusobanukirwa kurushaho mu bibazo tuba duhura nabyo tutazi intandaro yabyo ni icyicaro rero twigiramo ubuvuzi bw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam uburyo twagiye tuganira rero isomo duheruka kurebera hamwe ni isomo cyane cyane reba n'umuntu ugiye kuvura ibyo agomba kuba yakwikinga ku Mana ntabwo ari we agakinga cyangwa se akaragiza Imana nawo hantu agiye gukorera ubwo buvuzi ndetse n'abantu bewe umuryango we inshuti ze abantu biwe bamukikije abanyamuryango biwe kubera ko ibyo ashaka kwirukana cyangwa se icyo ashaka kubangamira gishobora nacyo kuba cyamunanirwa kuba cyamwihoreraho cyangwa se nawe kuba cyamubangamira ariko kikabangamira inshuti ye umuryango we umwana we umugore we cyangwa se umutungo niyo mpamvu habaho kubanza wikinga nawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko nta ngabo ijya ku rugamba itikwije yaba yambaye ingabo y'urugamba cyangwa se ibyo iri buze gukoresha mu kwataka cyangwa se mu gutera niyo mpamvu nawe ugomba kumanza wikwiza ibyo ari byo byose ariko urikwiza gute urikwiza kwikinga kwa Allah kubera ko uwo Allah subhanahu wa ta'ala yakinze yarinze kafaho abamuhagije niyo hazi bingana bite
ntacyo byamutwara. Niyo mpamvu intumwa y'Imana muri hadith al-Qudus yaravugaga iti wa'lam yabna adam wa'lam law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum ijtama'u ala an yadurruk lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. We mwanadamu menya niyo abantu ba mbere babayeho ibiremwa bya mbere byabayeho nibizabaho bya nyuma n'amajini ya mbere yabayeho n'amajini ya nyuma zabaho igitama ahuriye hamwe kugira ngo kubangamira kugirira nabi lam yadurruk ntacyo bizagutwara ibyo byose ibyo biremwa byose byikusanyije ubundi ikizakugeraho ni cya kindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakwandikiye. Ikiba kigomba gusa ni atawakkul wal yaqin, no gushikama no kwiringira no kugira icyizere ku gikorwa urimo gukora. Kefala ni gute waba wishingikirije Allah Subhanahu wa Ta'ala ukagira ubwoba? Alaysa Allahu bikafin 'abida, ese Allah nahagije umugaragu we? Icyo cyari cya mbere, haba ku muntu ugiye kwivura ku giti cye kubera wandi bimenyetso twagiye tureba muri rusange by'abantu barwaye, haba igitsina gore cyangwa se igitsina gabo, abantu barwaye uburwayi buterwa n'amagini cyangwa se n'aya mashayatin cyangwa se indi nyito wavuga nyabindi cyangwa se amahembe, indi nyito ari yose wakoresha, ala ayati hal n'uburwayi buterwa n'ibindi biremwa bitari kiremwa muntu cyangwa se bigaterwa n'ikiremwa muntu ku bufatanye n'amashayatin, nkuko muri mukadima mu biganiro twabonye bwa mbere bigenda. Rero umuntu ugiye kwisomera ubwe agomba kubanza yikinga ku Mana, yiragiza ku Mana, ndetse ntagariwe naho ngaho agiye gusomera naho akasomera, ndetse n'urukingo rw'ahantu narwo twararubonye. Tunatanga n'urugero aslan, tunatanga n'urugero. Nari mvuye kwiga mu sofera aramamagara ati ndi kumwe n'umuntu ufite ikibazo, ariko si umuyisilamu. Ati se ni ikihe kibazo? Ati uri he? Mbabwira ahantu ndi barazi. Ati mfite ikibanza hari i Masaka, ni parcelle nini cyane, ariko ndayinjiramo ibintu bikaniga, ndayinjiramo ibintu bikaniga. Tumaze gutanga miliyoni zigeze muri eshanu, ariko nubundi imiti bama nibyo kwisiga nibyo kunywa niki bas ndaza nkabikora, ariko birangira nubundi nta kigende, nubundi ibyo bintu yo ninjye aho ngaho gusa abantu biraniga ifuro rikaza. So ine yarambonye abona ndu umusore yatisiya nagiye mu bantu bakuze b'abanyarwanda bazi aba yari umusirikare ndabafande amagambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swarimul battar, ni inkoti cyayi. Amagambo ya Allah ni inkoti cyayi, kandi buri jambo rya Allah cyangwa se harf inyuguti imwe yariyo yose muri Quran cyangwa se mu magambo y'intumwa y'Imana ifite amabanga yayo utasobanukirwa weho aka kanya, cyangwa se nanjye wenda sobanukiweho gake kubera wenda nibyo ngenda mura nabyo. Atese ni hehe? Ni Masaka. Tugende fashtaritu ma ndaje ngura amazi nsomeramo aya turukurusi rwa rukingo twabonye noramo wadhani inshuro eshatu sabiri intumwa y'Imana nsomeramo n'izindi dua ndamwakira mwana amahirwe wenda n'amagambo yavuze yari yaragiye Darfuru yarayumvaga cyane n'icyo cyaramu bas kubw'amahirwe ndamwakira bismillah. Wowe nubwo utari umuyisilamu ariko wemere ingufu za Allah. Allah ndamwemera nubwo nari umusilamu. Allah ndamwemera yabivugaga gutyo. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muri ayo mazi anyweye ni iki? Ndamubwira ukaraba no mu maso. Yalla turagenda bismillahi tawakkaltu ala Allah fantalakna, turagenda hamwe byatangiraga kumunigira twara harenze ubu byatangiraga kumufata kumva arimo kuzungera gake gake bigenda bimufata tugeramo bismillah ntoreramo adhana nsomeramo ayatul kursi nsomeramo surati ikhlas wal mawadatain aya za nyuma sa suratu mu'minun tanje nsomeramo izindi dua intumwa y'Imana yagiye ivuga tahsinil makan nkuko twagiye tuzireba n'ubu tuzagumya tuzireba.
turangije turitahira atase amazi na yagumana cyakiriye uyu yamwaho nayo hagira uyu yavanga nanze ah nyuma y'igihe ngame nyuma y'amezi abiri yaje kumpamagara shehe w'umwana uri he ti ndi Nyamirambo atase uri he urangira ahantu ndi raza ramfata anyungurira fanta ati ziko nakomeje kugenda bya bintu byamfataga ibyakomeje ndabona safande kumaze kubona ubushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala wahabaye mu Islam waya waya ala kulli hal ariki gikorwa cyose umuntu abagiye gukora abagomba kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala yaba afite ubushobozi buto umuntu urimo gukora ibyo bikorwa cyangwa se ari tsinda runaka rifite ubushobozi runaka ariko ku magambo ya Allah wallahu azizu dhu intiqam Allah numuhozi arahora kandi ahora neza n'umunyengufu mugoro uko ryaba ringana iryo tsinda ryose wallahi wiringiye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na wamna intumwa y'Imana niyo bamaze kugira ku rugamba rwa Khaybar iri kumwe n'abasahaba igiye kumva yumva amatsinda menshi cyane mu rugamba rwa Ahzab rwitiriwe rwa Muraisi mwaka wa gatandatu amoko y'abarabu yose yarakusanyijwe kandi none n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari yaragiranye amasezerano n'abayahudi b'abakurayiza babaga Madina se nabo baza kwigambanira abagore yari yasize n'abana kandi hagati y'abanzi na nayo hari harimo imiringoti noneho babandi bari kumwe n'intumwa y'Imana baje kwigambanira aribo bari kumwe n'abana n'abagore hazi intumwa iturutse mu bahakanye ati nimumanike ati nimumanike yewe Muhammad n'abantu bagabo bawe nimumanike ariho hamanutse aina nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un taqwa no kwiringira kw'intumwa y'Imana n'abari kumwe nayo iyo ntumwa yaje babwira ati amoko y'abarabu bose bikusanyije amateka avuga ko bari bageze ku 70,000 abandi bageze ku 200,000 baba ku byinshuro n'abafarasi y'indwanyi batoje kurwana ari menshi wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala n'abari kumwe n'intumwa y'Imana Allah yabahaye gushikama ahubwo uko kwikusanya kwabo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yahaye ingufu n'ubushobozi bwo gushikama kw'intumwa y'Imana n'abari kumwe nayo ati ntabwo tumanika turanabarwanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala walillahi fi khalqihi shu'unin walillahi fi khalqihi shu'unin iri jambo niryo al-mubarak afuri yakoresheje mu gitabo cye cya rawdatul anwar wallahi fi khalqihi shu'unin walillahi fi khalqihi shu'unin Allah mubagaraguwe afite uburyo bigenza afite imipango myinshi cyane muri bamwe bari bafitanye ibi amasezerano hamwe nabo bayahudi nabo bari baje kurwanya intumwa y'Imana yaraje arangiza urugamba wenyine yagiye kuba Quraiza bari bagiranye amasezerano n'abarabu babahakanye ibimaka baje gutera intumwa y'Imana ati bari baje baragosha kugira ngo mugambanire intumwa y'Imana namwe murabyemera kandi ejo nimuramuka mutsinzwe Muhammad arabigabiza nimuramuka mutsinzwe bo barasubira iwabo bityo mwabasaba ingwate arangije agenda no muba maka barabu bimaka tibariya barabu ba Quraiza baravuga ko mwaboheje kandi ntabwo bari buze kurwana mutabahaye ingwate yuko niba napfa muri buze gupfana nabo mutari buze kubasigana ni Madina mwe mukabasika arabacunganisha Sheikh bibi bibaso Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aranja na manura n'abamarayika barwanya ura rugamba Sheikh Allah subhanahu wa ta'ala kubera gushika makwa barabu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naba sahaba aturugamba fanqalabu bi ni'matin min Allah urugamba rwahindutse kubwigabira za Allah subhanahu wa ta'ala insinzi hinduki aba Islam bi ni'matin min Allah kad lam yamsasu msu la kibi la kimwe kibagezeho Sheikh
nta kimwe na kimwe kibagezeho. Bityo ibi ngibi kubivuga birashaka kuri uyu muntu ugiye gusoma rukya aslan agira ukwiringira no kwizera Allah. Amagambo agiye gukoresha afite amabanga we atasobanukirwa wenda ku bumenyi bwe. Icyo nicyo cyari kirimo gushimangira umuntu ugiye gutangira kwisomera rukya kubera ko mu rugamba uwagiye kurwana icyo agiye kurwanya ni ikiremwa kimaze kuryoherwa n'ubuzima kandi muri kamera cyo kiba ahantu habi kirya bibi ugiye kumwirukana ahantu heza yaba arungu ugiye kwisomera cyangwa se uwo ugiye gusomera undi. Bityo rero nutangira gusoma cyangwa se kwisomera hari byo uzabona ku murwayi, hari byo uzabona kuri gusoma cyangwa se nawe hari byo uzuyumvamo. Nibihe rero ibyo ngibyo nibyo turi buze kureba uyu munsi. Ushobora kuba utangiye kwisomera ubundi Qur'an buri munsi se dusoma Qur'an ariko niyo mpamvu bakubwira innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ikintu kitwa umugambi ni ikintu gihambaye, niyo mpamvu umugambi waje ufata muri 99 baban sawa fil fiqh aw fil aqida. Umugambi ufata mu miryango 99 haba mu mategeko ya sharia cyangwa se no mu byerekeranye n'imyemerere. Buri munsi usoma Qur'an ariko ukabona nta mpinduka. Ariko iyo ugize umugambi hari igihe ushobora kubona impinduka kubera ko umugambi ni ikintu gihambaye. Umugambi nutandukanya raka ebyiri za subuhi za sunna na raka za subuhi za farda. Umugambi nutandukanya raka enye za dhuhuri ukanatandukanya na raka enye za asri. Umugambi nutandukanya igikorwa mu bikorwa bya kamere cyangwa se biri umuco muhanu nanone bikaba nkaho ari sunna. Mathalan kugenda ndimo kugenda wenda ndanaje nsubiye mu nzira cyangwa se mpindu umuhanda inzira nanyuzemo, ubikoze nta mugambi ufite wo gukurikiza sunna y'intumwa y'Imana ntabwo ubihemberwa. Ariko n'ubuhinduye inzira kuri niya yo gukurikiza umugambi cyangwa se sunna y'intumwa y'Imana uri buze kubihemberwa. Niyo mpamvu rero umugambi ubukenewe muri iki gikorwa ugiye gutangira no kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo rero hari ibintu uzabona ku murwayi ayashura biduwarin fi rasihi, yaba ugiye gusomerwa cyangwa se ugiye kwisomera azatangira yumve umutwe utangiye kumurya. Atangiye kwisomera cyangwa se arimo gusomerwa umutwe uzatangira kumurya yumve ubundi bingi ndimo ndi mu biki. Utagira ibintu byinshi cyane bitangire bimujura suze yumve icyo gikorwa arimo ubundi akinjiriye miki umutwe uzatangira kumurya yaba arimo kwisomera cyangwa se arimo gusomerwa nundi. Nukuwa ngo aho ngaho bizahita bigaragara ko arimo kuribwa. Ariko ndanavuga hanga ntabwo ari ngombwa ko umuntu urimo ugiye gusoma rukiya avugisha bino biremwa ese biwajibu, kubera ko bino biremwa birabeshya. Ushobora kuvuga ngo wabihanye byahangayitse cyane iki none utangiye kubivugisha. Sheikh reka nkubwire ko uyu munsi bino bintu abantu barimo kubifasha mu gutatanya umuryango no mu gusenya ingo z'abandi cyangwa se cyane cyane imiryango, cyane cyane abantu basoma rukiya bakagenda bagahita batangira ngo kubivugisha kubera Qur'ani suratul Fatiha usomye urakeka ko yabihana koko ukumva birahangayitse cyane ku buryo byahita bivuga ukuri kose. Kandi muri byo nta n'ukuri bigira nk'uko intumwa y'Imana yabivuze. Bityo nk'uko Ibnul Qayyim yabivuze mu gitabo cye Tibbin Nabawi ntabwo ari ngombwa kubivugisha. Icyo tuba tugamije gusa iyo dusoma ni ugusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko byava mu mubiri uyu murwayi nta kindi. Naho nujya kumva ngo twatumwe na kanaka turi kanaka tumaze igi ya khekanka hada kulimatu kullu ghura ariye aya magambo bari ibinyoma. Noneho harakaba ibibazo iyo bitangiye kuvuga hari igitsina gore
igitsina gore nicyo bita bireba no umuntu mufitanye ibibazo aslan eba nishangaze ninyirasenge wanje ni wowe bikose kubera wenda mwahuye akakureba nabi cyangwa se mwigeze gushwara nawo ndibivuga marara wabihana bigata bivuga undi muntu ndabona birimo gukurindagiza kandi niyo bitangiye kuvuga niyo bitangiye kuvuga ati turi turasohoka turagenda babishaka kukurindagiza kubera ko Qur'an birimo kubihana ibirimo kubibangamira rero iyo mu biganiro amagambo yo ni farakh amagambo arahacyamaze nibyo biganiro mugiye gukora ntacyo bimaze ubihaya gahenge niyo mpamvu ibyiza rero kubera ko nabantu baraho ngaho bose bahita bafata nkaho ibyo byavuze ka rukuri kubera ko akenshi bitayetinga bivuga umuntu bifitanye ibibazo bivuga umuntu uwo muntu cyangwa se uwo munyamuryango muri gusomera bafitanye nawe ibibazo cyangwa se wundi usanzwe yikorera n'ibyo bikorwa ndatavuga nta wundi umuryango mukaba murawusenya hari umuhaja ati nyamirango yerutse kumfata ati shekhe njye ndakuregera umushekhe kanaka nsanze nta nubwo anamubwiye ntabwo nasanze ari shekhe ati yaneranyije n'abishwa banjye ubu nsigaye namuka abishwa banjye aho nyuze bagashobora kuba bahatwika cyangwa se abo bambonye agashobora kuba bahatwika wallahi yarambeshye ngiye agiye gusoma biravuga ngo kanaka niho wakoze gutya ibyo bintu niba narabyigeze kuvuga ngo tayari bikoresheje umuntu n'ubumenyi bwe buke no kutabanza guhinyigisha abantu baraho kwakira amagambo y'ibi bintu mubasharata nabyo ni ikosa rero bikaba byiza nk'arati nta mpamvu yo kubivugisha cyangwa se kubyemerera kuvugana nabyo wowe isomere niba wagennye amasaha abiri yasome uyarangize hada wasali allahumma ala sayyidina muhammad ubundi wigendere ejo n'ubundi uzagaruke nta mwanya wo kuvugana nabyo kuko kuvugana nabyo uri kubiha agahenge rero icyo uzatangira kubona ku muntu ni umutwe ukamurya icya kabiri sukhunata fi badnihi aw buruda umuntu uzaba urimo kwisomera cyangwa se umuntu bazaba barimo gusomera azatangira gutaka ubushyuhe ubushyuhe buzaba burimo kumutwika cyangwa se igisomo kizaba kirimo kumutwika ariko ntabwo ari we nibyo bizaba birimo gusa ahubwo bikamwumvisha ko ari we azataka ubushyuhe bwinshi igihe azaba arimo gusomerwa cyangwa se arimo kwisomera akagira ubushyuhe bwinshi cyane cyangwa se imbeho akenshi abantu nk'aba ngaba baba barafashwe n'amashayatini cyangwa se n'amajini yibera mu nyanja cyangwa se mu mazi ariyo al-ghawwas cyane cyane amajini muri yo nayemera imana ariko iyo yabaye amangizi cyangwa se yagiye mu bugizi bwa nabi aba ari amajini y'inkazi cyane akenshi rimwe na rimwe azumva rero ubushyuhe cyangwa se yumve imbeho muri we igihe atangiye gusoma ku mugambi wo kwivura no kwirukana ibyo bintu bimurimo thalithan tanmilun fil badanin aw juz'in minhu azabengamira uruhande rumwe azamera nk'abafashwe na paralisi uruhande rumwe agende abeyo ebana nk'ikigirwamana baba cyangwa se nk'igisanamu bashushanyije kitashobora kwigira gutya kwinyagambo bityo rero cyangwa se urugingo rumwe ari rwo rufatwa rimwe na rimwe bizaburu igice cyose cyangwa se urubavu cyangwa se urugingo rumwe rufatwe abengamira aho ngaho kuvayo biba ikibazo icyo ibyo ngibyo bizaba igihe arimo kwisomera cyangwa se arimo gusomerwa ni ukuvuga ngo nawe ashobora kuba yamenya ko ari bimwe mu bimenyetso agashyiraho mu kazo ndetse no kurushaho gusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yamukiza akamwirukanira ibyo bintu kubera ko innahu qadirun ala dhalik kubera ko Allah abifitiye ubushobozi rabi'an icya kane ni suda'un shadidun aw alamun fil jismin aw juz'in minhu nanone azagira umutwe mwinshi cyane umutwe uzamurya we nagiye kwikubita yikubita no mu mutwe y'iki ahantu hari hose hari igihe akubita cyangwa se atitira ushobora nawe kumufata ukagira ni tremble bimwe hatari
wawutingi tumye ukazi nawe abafite ngufu muri we ariko ntabyabaze cyane cyane wenda nk'abantu baba bamufashe wenda umuntu ushobora kubyumva uyu munsi ni umuntu wigeze gufata umuntu wafashwe na biriya biremwa barimo kumusomera cyangwa se byazamutse barimo kumusomera abafite ingufu ari yatitira cyangwa se agakoresha umutwe ibyo ngibyo ariko umutwe yufashe la hawla wala quwwata ugira ngo umutwe wenda wateraniyemo ingufu z'abantu nka 50 ariko ku bushobozi bw'Imana alladhi yusakhiru kulla shay niba Allah yararoheje imisozi akoroshya inyamaswa z'inkazi zikaba zumvira abantu akoroshya imisozi abantu bakayurira bakayubakamo bagakora iki akoroshya inyanza mwenyezi Mungu akaduha ubushobozi bwo kuyambukamo tuyambuka tuyinyuze hejuru ikiremwa cyoroshye nk'igini mwenyezi Mungu kucyoroshya kikajya munsi y'amategeko y'ikiremwa muntu ni sahal biroroshye cyane bipfa kuba wasabye Allah subhanahu wa ta'ala niyo byaza mu kuboko k'umuntu ari nk'ibintu ijana bikajyamo kugira ngo biguterere ntibyagukura hasi upfa kuba wikinze ku Mana man tawakkala ala Allah wa man da'a ala Allah kafa wiringi Imana akayisaba Allah bamuhagije bityo azagira umutwe ukomeye cyane cyangwa se yumve uburibwe mu mubiri we kandi ubwo buribwe buzaba bukaze cyane buzaba ari buribwe butandukanye n'uburibwe yari asanzwe wenda yumva mu bimenyetso twagiye tubona ariko noneho igisomo kizaba kibukabije cyane cyangwa se rumwe mu ngingo ari naho handi ushobora kurangiza ukumvura naniwe cyangwa se arangiza kumusomera ebana kuba yahita aryama cyangwa se no kuba wanamubaza witwa adashoboye kuba yabisubiza kubera ko yananiwe byamukoresheje byagiye mu ngingo ze zirabikoresha kandi bikumukoresha n'ingufu cyane mu muvuduko bigira na ibyo ngibyo bijya biba hari igihe bizamuka umuntu ntashobora no kuvuga izina hari igihe umuntu arangiza gusoma kubera n'umunaniro afite n'iki kwicara bikaba byamunaniza karyama hafi isaha yose ariko mu gisoma mugisomo no uri gusoma ntusembere kumurwayi agusinzirane kuko nibyo bimutwara kugira ngo atumva Qur'an ntusembere kumurwayi agusinzirane ntusembere kumurwayi akwegamira agomba kwicara ntusembere na kimwe ibwiriza na rimwe kira kiremwa kizagusaba kubera ko nta n'impamvu yo kwemera no kugendera ku mabwiriza ya kira kiremwa khamsan اضطراب في قلبه او ضيق في صدره kumva datekanye azumva datekanye haba ibi ngibi biri ku muntu wisomera cyangwa urimo gusomerwa nuko umuntu urimo kwisomera azumva datekanye muri we afite tawattur afite tawattur guturatura muri we yumve yahaguruka yumve yagenda yumve yabireka yumve ibintu byinshi cyane umutima nama we hazemo ibintu byinshi bityo igihe bizaba uzakomeze usabe na Allah gushikama cyangwa se yumve umutima we urafunganye cyane ntatuze afite sadisan yadhabu al-maghrid fi ghaibuba wa yahduru al-jin wa ya'rif بعلامات حضوره ويعرف بعلامات حضوره التي سنذكرها فيما بعد ان شاء الله cyane cyane wenda hari ubwo umuntu azasoma umurwayi akagwa igihumuro akagenda ntuzabyemere n'ibi naba uzamubyutse ukubite mu mutwe ukubite mu nda akenshi babiri mu mutwe n'ugukubitamo gahoro ntago ari cyane no mu nda n'ugukubitamo gahoro sibyo keretse wenda azanye ubukana nibwo wakongeramo gake ariko umutwe ntakada fakat azahaguruka no mu nda nashaka no kurwana cyangwa se yaryamye uzahakubite nta kibazo ukubite mu ngingo mu mavi mu nkokora mu manyungunyungu ahantu hose utuma uzahakubite ntabwo azaryama igihe ibi ngibi ni ku muntu urimo gusoma umuntu warimo gusomera akagwa akabura ubwenge uzamuhagurutse ndetse n'ijwi wari ufite naryo uryongere
niba wari kure y'ugutwi wogera no gutkusome wongera ijwi bihawlillahi wa quwwatihi ubwo butiriganya buzaba barimo gukoresha buzarangira kubera ko yakuru tabaraka wa taala inna kayda ash-shaytan kana dha'ifa ubutiriganya n'amahiri ya shaytan araciriritse cyane bityo rero yari faida no ku muntu usoma bikagenda gutyo yaba ku muntu ibyo ni ku muntu azaba arimo gusomera akagwa igihumure cyangwa se akabura ubwenge akagwa ibyo yahita akora nibyo bimenyetso inshallah bizagaragaza ko ijini riba ryaje byageze mu mubiri we tuzanabireba bihawlillahi wa quwwatihi Allah nadushoboza mu muhazara wacu uzakurikira ariko no mu kimenyetso cyangwa se cyuzabona ku muntu urimo gusomerwa cyangwa se nawe arimo kwisomera ashobora kuba yakukubita hasi ubutaha n'umuntu urimo kwisomera yikubise hasi ubutaha azasabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yamuha gushobora kwifata nibimuganze hari ubwo bikuganza naam hari ubwo bikuganza bikagushobora wowe ubwawe ntushobora no kuba wakwisomera paka agira umuntu uzakagusomera wana shahid rimwe nyinga secondaire twagiraga ibiraka byo kujya kwigisha Qur'an haja tingiye kureba sanga arimo gusari hanyuma ari kuri itidari gutya eba ngiye kubona mbona haja tarimo kurwana arabigarura arongera barwana mugiye kubona mbona afungiye inyoma haja tasi ari mu biki arongera ararwana aragaruka arongera arasari ajya kuri sujud sujudu niba jara mukanze la hawla wala quwata illa billah jara muteruye kuri uri sujudu neza wunama uba biramuzamura bimugeza nkano birangije bira birarekura ubwo nari maze nkamezi ane turangije igitabo cy'ambira amwe na Sheikh Abdallah Amir wenda bazi nyamirambo baje mu Somali wabaga sezike ndetse tumaze no gukora imyitozo ku bantu bake ahantu yadutwaye ndavuga haja ati rero ntabwo ukeneye yego na Qur'an ukeneye kuyisomeshwa ariko nanone ukeneye no gukorerwa rukiya alhamdulillah naje kubona buruse naje kurangiza wa gatandatu munana buruse byararangiye ariko byamaze igihe n'umwaka biba bisaba rero igihe ala ayati hari icyo twatugambiriye hari ubwo bikuganza ariko nawe shyiraho akawe niba biguteye ubwo nabivuze nta bapumba bafumwe ntabwo bakuzantwara birashaka kugutwarana nta kuzantwara nawe tukalimu nawe ukabiganiza kuko biba bikumva aslan biba bikumva biba bikugendamo niyo bigutera wasiwasi nk'izo ngizo ukagera mu rugo ukumva ushaka kwirukanka ukagera mu rugo ukumva ntatuze eba nicara tuzarwana shikama nawe shikama Allah subhanahu wa ta'ala nawe aguha gushikama igihe wamusabye none se Mwenyezi Mungu araguha ikintu utamusabye aslan nawe rero manza warwana wikumva ko wamanika amaboko utararwana ubundi ni gutumanikira ibiremwa nka biriya bya divi kafiri by'ibihakanye ukamanika amaboko kandi umwemera mana agomba kuba ari hejuru igihe cyose uramanikira igini ry'iri kafiri amaboko ukumva ko ryakuganjije nta yindi nzira nta bundi buryo ufite Allah ari imbere yawe Allah akwizeza ubufasha Allah buri kimwe cyose yarakikwijeje igihe wakimusabye nanone ubwo ni ubugwari buba bwakuganjije kandi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akwegereye kurusha uko umutsi hablul walid uyu mutsi ukwegereye nuko Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala avuga wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil walid turakwegereye cyane kurusha uyu mutsi wowe ukurimo uri mu ngingo zikugize bityo rero turi kwiheba kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala ahari icyanyuma turangirizaho wa qad yara al marid al mu'alij bi suratin mufzi'ah ka an yarahu rajulan sharisan aw yarahu qirdan aw yarahu asadan aw yarahu ghayri
hari nubwo umuntu uri gusomerwa abona urimo kumusomera mwishusho iteye ubwoba nk'ubu nkaba ukaba urimo kunsomera iyo ngiye urimo kunsomera nkakubona mwishusho iteye ubwoba cyane nashaka guhaguruka nashaka kwirukana ari naho ahandi havaho ibintu byo kurwana kw'abarwayi n'iki n'abantu barimo kuvura ntabwo bari we nicyo kiba kirimo kumugishaka guhunga ni kimurimo ni kirakemwa kimurimo gishaka guhunga iryo nawo ugifata mufati unamwegeye uko agumya kwinyagambura cyane ashaka guhunga nawe ugeze ugutwi isome cyane nawe urimo kwisomera nubwo ari ijwi ryo hasi nawe eba ongera ifite ufate mu mubiri wose ujye ugenda ukoraho bismillah cyangwa se ayarahu rajulan sarisan cyangwa se akamubona nk'umugabo w'umugome cyane cyangwa se akamubonamo nk'inkende birabiremwa n'ibiginga cyane n'ibiginga bigahita biza bikakwereka umuntu urimo kugusomera ameze nk'inkende ari nabwo byerekana nk'umugabo bikamwereka umugore we ibantu ari umugore uteye ubwoba bikamwereka ari ibantu bikamwereka amashusho mabi umugore we cyangwa se bigahita bimuha impumuro mbi kikagenda nko mu musarani cyangwa se ahantu kikaza kigasiga umugore mugabo impumuro ivuye ahita itunguranye gutya ibyo ngibyo muba mugomba kubimenya adam maka idi shaitan abari mu mayeri ya shaitan ikiremwa muntu kiba gikeneye kuba cyakwihanganira kikanasaba Allah subhanahu wa ta'ala nono uyu muntu urimo gusoma umurwayi kikamereka ameze nk'inkende cyangwa se nk'intare ariko ibyo byose biba bigira ngo umuntu ava aho ngaho cyane cyane bizana cyangwa se byerekana ishusho cyane cyane uyu murwayi yari asanzwe atinya uyu murwayi kuko ibyinshi cyane bimwereka mu inzozi noneho mu gihe cy'igisomo kimwereka mu ishusho cyangwa se cyerekana umuntu mu ishusho uwo muntu asanzwe atinya ku buryo ashobora no guhaguruka cyangwa se ku buryo ashobora kuvuga ibindi bigambo iki ariko ibyo ngibyo kumwemera amana ntacyo biba bivuze hari nubwo nanone bihita bishobora kuvuga ngo bigiye kuvuga amabanga utangira wowe ejo bundi ni wagiye hanaha ni wahuguje kanaka kigashaka kuvuga aho ngaho ntukagiha amahirwe yo kuvuga cyangwa se kugitega amatwi funga umunwa funga umunwa ntacyo kizagutwara kuko nta n'impamvu yo kuba icyo ngicyo kigiye kuvuga amabanga kigiye gushyira ibintu hanze cyangwa se kigiye gushyira amabanga y'abantu hanze kuko nacyo ni icyangizi ni igikafiri kirimo cyakoze n'amakosa kuzana mu muntu iki nta mpamvu wowe funga umunwa wikomereza igisomo ubwo ayo ni amahirwe yo kugira ngo kidakomeza kumviriza igisomo nawe ujya mu ugira n'ubwoba cyangwa se ukajya no mu biganiro bityo rero igihe ibi ngibi bizaba ibyo ntibizaba ku muntu cyangwa se ku muntu ubwe bikamubaho igihe ari kwisomera cyangwa se ku murwayi ibyo ngibyo rero nibiramuka bibaye menya ko uba ugomba noneho icyo ni n'ikimenyetso kigaragaza ni nta musiga ikimenyetso ni nta musiga kigaragaza ko si musiga kabisa kigaragaza ko urwaye ugomba no kwiyegereza Allah cyane no gusaba no gusoma cyane no kwiringira Allah ndetse ko umurongo wa Qur'an umwe harufi imwe ya Qur'an usomye cyangwa se dua ifite amabanga yayo n'ubuhambare bwayo kandi Allah afite ubushobozi bwo kuba yakwirukanira ibyo bintu akagusiga uri muzima nta n'ikibazo ufite dusabe Allah rero ko yaturinda akaturindira n'imiryango yacu ndetse ni mitungo yacu ndetse akazadukura ahangaha ku isi turabemera amana yishimiye ibikorwa byabo hada billahi tawfiq wa akhiri da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.